Chidney, Candy. Agiye urukundo rwinshi. Nyamara uri buze kunsengerera. Nshobora kuba ndi kukubahiriza ibintu wabana bataranakubwira neza. Ni ukwire trofe. Harya saza ageze ngiye gutaha. Byigeze kumbaho. Noneho direction yaho nari ntuye ngiye gutaha numva nijemo. Mpita nibuka ko imiturire yahindutse. Mbere ntabwo biriya ko mushake gutaha ahandi, ushake kwisubirira iwawe, ushake gutaha iwanyu. Ahubwo nka nahakumbura. Yoo. Nakumbura karumuna kanjye gatoya twararanaga. Ariko se. Twasa nkaho dufatanye gutya. Rero naragakumbuye bikomeye. Yoo. Urugero. Ngiye ngo ndakumubwira utugambo twinshi. Twiza. Ugasanga umubwiye utuntu twinshi ariko we akaba agira ibikorwa byinshi. Reka nongere mbasuhuze cyane kandi mbifurize ibihe byiza mwese mudukurikira, mwese mukurikira ibiganiro byacu bitandukanye byo kuri Rose TV Show. Mubahe ikaze mu kiganiro cyacu icyo kuri uyu munsi. Uyu munsi nk'uko mubibona imbere yanyu, turi kumwe na couple nziza cyane kuko ni ubwa mbere ngenge no kubakira. Siko ari ubwa mbere kandi mumaze iminsi. Mukandaza ko bazi ukuntu kumara amezi ibintu bimeze. Niba mwaramenyereye. Nta kibazo kandi kiragarutse. Muraho neza? Yego, tumeze neza. Bahaye ikaze kuri Rose TV Show. Murakoze kuduha ikaze. Ni uraho neza? Yego, ndashimye Imana. Ariko nsanzwe nitonda, ahubwo wasanga hari ahantu nzi wenda na deranje. Yego, tumeze neza, turashima Imana. Rero uraho, urakomeye, urashima Imana. Ndashima Imana. Mwakoze cyane kutwakira mu rugo rwanyu. Ikaze rwose. Mbere yuko dutangira, kuko muri couple y'abakozi b'Imana, ndabona muri indirimbo za gospel zo kuramya no guhimbaza Imana, ndifuza ko twatangira tugatangirana n'isengesho. Yaba ari mu ndirimbo yanyu, yaba ari mu isengesho risanzwe, byose icy'ingenzi ni uko turi buze kuza kuba twiyambaje Imana. Yego, kadusenge. Uwiteka Mana igira neza, turagushimiye, tugushimiye urukundo rwawe rukomeye. Tugushimiye ko uri Imana nziza, ukaba Imana ishoboye byose, nta kikunanira. Uri Imana yaturemye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Kana kanya keza rero tubonye kugira ngo tuvuge gukomera kwawe, tuvuge imirimo yawe, tuvuge ibyo wagiye ukora mu buzima bwacu kuva twabaho, twagiye tubona ineza yawe. Rero kana kanya ko kuyisangiza no kubarushye, kubananiwe, kumva bidashoboka kugira ngo bamenye neza utanga. Kana kanya keza rero tugize ugashimirwe. Kanya tugiye kumara, reka kaba kanya k'umugisha abantu bari bwumve impumeko yacu, bumve Imana. Ntibumve twebwe gusa, ahubwo bumve kugira neza kwawe binyuze muri twebwe. Urakoze rero, ubane natwe uko ushoboye byose. Abadukurikiye bananiwe, abadukurikiye ari imfubyi badafite icyerekezo, reka Mwami bongere bagire ibyiringiro, bongere gukomera, bongere kumva bagize ibyiringiro muri Kristo Yesu, kuko ari wowe utanga amahoro. Reka abari budukurikire barwaye bongere babe bazima kubwo izina ryawe turi buvugira aha hantu. Urakoze rero, icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Ndibaza ko buri muntu wese mu cyiciro arimo ari buze kuza gutangirana natwe muri modu nziza. Ibintu byose twabishyize mu Mana bivamo. Baha ikaze rero. Murakoze. Iyo ngize amahirwe yo guhura na couple, ikibazo cya mbere mbabaza ndababaza ngo mwamenyanye gute? Biraterwa n'uwo ubajije mbere. Ndabonye undi mbere. Twese ariko ko twahuriye ahantu hamwe, ariko ni wowe wambonye mbere, kuko nari nibereye ahantu niyicariye
ne ariko twari turi muri miliyazi ndi isura ibe ibintu ko bitese ari hindi yape ariko donc turasa nkaho twahuye ariko njye nica ahantu hamwe nagiye mu gitaramo muri concert n'undi ya gospel muri Dove Hotel ko gisoze nari nitabiriye nkuko abandi bitabira ama concert bagiye gufashwa ntabwo yari concert yanjye se nina nayiririmbyemo then nawe yari yitabiriye bisanzwe ariko nyuma tuganire tumaze kumenyana yaje kumbwira ko no Mari atakundaga ama concert yatana yajyagamo rero aho badukurikiye bahite bumva umugambi w'Imana kuruta just guhura gusa rero umuntu nyuma ati ntabwo twa ntabwo najyaga nkunda ama concert narasengaga ariko yaba yanabaye nkitabiri yo kuri church yanjye ibyo kujya muri za nyubako zibera mu ma concert ni nka hari ndumva rambwe ka rugambira I think yeah ndumva rero sinakera ni 2019 mu kwa munani noneho umve rero igihe cyari gishize atajya mu makonseri rero araza bari batashye njye nicariye hanze ariko konseri itararangira baza ariko abo bari bari kumwe bo bavuga bati Dani Mutabazi turashaka kumusuhuza umubona mumbwire muramutse babivuga atari nuko naririmbye mwaho just kubyivugira ubwo ni story nyine bampaye nyuma rero bihurirana numva na niba nabyita ngo n'abaye board muri sale iri kubera ama concert bari bari gupafuminga ariko urabona hari ukuntu ikintu cyiza kumva ijwi riraje cyangwa se ndumva kumva wiyumvishemo niyumvamo gusohoka nta telefone ngiye gukoresha nta muntu tugiye guhura just ndagenda nicara hanze ahantu hari hafi na gate cyangwa se hafi n'umuryango w'iyo sale abantu bazi Dove Hotel ukinjira utaragera mu muryango neza ahantu hari ibyuma nagenda hicara ntegereje umugambi w'Imana rero niko kuza kwawo bahageze rero wa muntu we wari umfitiye amatsiko niko nabyita usibye ko yarasanzwe anzi wahita avuga ati dore ngo uriya ariko n'abandi bari bari kumwe na sheri baravuze bati Dani Mutabazi ngo uriya baraza barandamutsa ndabaramutsa ariko numva ari ibisanzwe bari guhita bagenda yego rero bamaze kundamutsa urumva uwo nasanze nzimo ndumva yari umwe ari nawe wanshakaga cyane yari umuririmbyi baririmbana w'umusore noneho bari kumwe n'abandi bakobwa nka batatu niba atari babiri birashoboka noneho bari nka timu y'abantu nka bane batanu rero bahita tumaze kuramukanya ariko wa wundi agira ntuza ishyaka ryinshi ryo kundamutsa nk'uwo nshakaga guhora basa umuntu tutazi nyine basa nk'aho baca ku ruhande ariko n'abandi bari bari kumwe bari banzi ariko we ntabwo ku isura yaranze cyane ahubwo after yambwiye ko yaranze mu ndirimbo donc indirimbo yarazizi tutazi kwa kundi ubuze indirimbo gutyo tu mutarana nkora rero mbona abantu basa nk'aho biheje kandi njye ngira umuco nyine wo kuvuga ngo niba ndi umuririmbyi mvuga ubutumwa bwiza bwa Kristo ndabizi ko bibaho umuntu ukamufata nk'umuntu uri hejuru ukabebera ukava uriya nyine yagezeyo ndamuramutsa amuhereye he niko nari nabifashe abo bari bari kumwe nabonye babifashe nko kuvuga ati se uriya we yamushakaga baranaziranye baba baca ku ruhande ndangije kubera ko rya shyaka ryo kuvuga ngo hatagira umuntu ubutumwa bwanjye bugira inkomyi kubera uwo ndi we ibyo nkora atamfata nk'umuntu wishyize hejuru tambona ukundi mpita mubwira ati se bariya baje bakaturamutsa noneho ubwo iyo ntanabivuga nabikora mu kanya n'uwo musore bikarangira bakaza kwigendera ako kantu nashyizemo rero katumye niko keza bahise baza kundamutsa bamaze kundamutsa urumva already ntabwo bari guhita bamusiga ahubwo nahise nsa nk'aho mbafunguye
bahita bisanga ahita bapresenta bakora iki muri korari kuko bose bararimbanaga urebye naho okay kam te bazandere none se igore bigeze aho ngaho kwari nibwo bwaruje muri concert nibwo ari kibona Dani bo warusanzwe umuzi mu ndirimbo ariko mutari mwahura byakomereje mumaze kuramukanya nakagombye kuganira hanyuma urese agataha byakomereje niko byagenze urumva we twaramuramukije turitahira bisanzwe rero we kubera hari bari baziranye nta n'ukuntu byagenze amwakana inyuro zanjye arazimuha bukeye nyine mbonanyandikiye kuri WhatsApp bukeye bwaho nyine arambwira bonjour nari ndi mu kazi bonjour meze neza yego arambwira ngo ntago wamenye namubwira yego ntago nakumenye arangije arambwira ngo reba ngo kuri profile kuri profile hari hariho ifoto ye ndavuga ngo ndi kubona usa nka wa muntu twahuriye mu gitaramo ngaragati ndabona usa nka wa muntu twahuriye mu gitaramo witwa Dani baravuga ngo yego nibi ndamubwira ati rero ndi mu kazi turaza gusubira mbese Dani waje kwaka nimero gute ko gahunda yari ugusuhuzanya ubundi umuntu akareka abana b'abandi bakira nyine bamaze kundamutsa amaze no kubasobanura uko basobanura rero nyine uzaba uwawe nyine ntabwo byakwanga Imana ibicisha ahantu ishaka navuga ko niba mwakurikiye urugendo donc kujya hanze ntibisobanutse nawe kuba ariyo konseri ya mbere yitabiriye ababyumva cyane barumva ko hari kubizera Imana barumva mu mugambi w'Imana amaze kubasobanura bose ndibuka ko bose nagiye mbabona rero hari ukuntu warasenze Imana cyangwa se warifuje ku Mana umugore cyangwa se umuntu mwazakundana ariko byo kubana by'iteka ukareba ku bintu byose ukavuga ngo umuntu uteye gutya physical appearance nayo ntiyabura noneho physical appearance yari ndi mu mutwe urumva no ko physical appearance yo iduhoramo kuko ari igihe unakata ahantu utatekereje si bya bintu yumva mu mutwe ukumva nyine bikanguye bya bitekerezo rero physical appearance yabo bose nari nayibonye ko bagaragara noneho physical appearance mba ndavivuye uko najyaga mbitekereza noneho ubwo nsigaye cyakemye eske ko nkunda umuntu uteye gutya na gutya ubwo ndavuga mu mico no mu myifatire n'utundi tuntu tw'utudisipline ukuntu ibi byo ntabwo nahita mbimenya umuntu atanakubwiye amakuru n'iki n'ahatuye kuko konsiyeri yari kugenda irangira ndavuga nti rero kimwe kiravibutse reka nshake nimero fata nimero rero uwo waje nshaka n'ubundi oredi twari tuziranye rero ndamubwira nti mpa nimero ya wa muntu yitwa sekereteri yari yamaze kubansobanurira nafashe password ya sekereteri n'izina ntabwo aryibukaga neza ntabwo nari kuryibuka pe kuko umva abantu bakobwa bagera muri bane bari bari kumwe niba atari batatu amazina ntabwo nari kuyibuka sekereteri none se muri sekereteri ni iki kintu wari cyahise kigukurura ukimubona ku buryo ari yo nimero wazi your physical appearance cyagukuruye cyane ni iki nyine ni uko mumubona nta kintu cy'umwihariko kidasanzwe cy'umwihariko useka hari arahari biragaragara byose njyewe hari icyo ndi kubona cyane kurusha mbwira nawe ko akirimo mbwira nimba kugira ngo nanze ko ugiye kuvuga ahubwo icyo wahise ubona numve ko kiri muri za detaye urumva harimo detaye nyinshi ariko abantu badukurikiye ukuntu uyu mudamu wanjye agaragara nyine ibimugize uko agaragara biri mu byo nyine numvaga nshaka bisanzwe ariko nsigaje no kwese ya hati cyangwa se uburyo myifatire yego we imbere nyine kwavuga kwaganira yes myifatire muri rusange ntabwo wayibona inyuma gutya nagiye nyitestinga afite
Ok. Oui, c'est bien, mais de non, c'est bien. Ou à moi, quand tu tiras, on va se moquer en quoi, non. Gomme, c'est que ça coûte un anima, un colonel mokal. N'y a pas de mal à quoi, mais j'ai. Oui, c'est quand tu quantitis. Ou à nous, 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 Kumbi, ni nini mmo atari wafana kwa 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 ndiki kwa kutu yaani ndiki kana wai sumbi wapo kutu na wanja nuko ikaanga kuko abantu nkaba hari ahantu umuntu aba barebera hariya y'inyubona mutahubira ndabanza tose hari icyo nakoze wenda ariho mvuga ati utaha uzahindura nabonye witwara nabi hanyuma tugenda tuvugana gutyo mvuye mu kazi turavugana njyewe nahise mubaza aho yakuye nimero bwa mbere ahita abimbwira ati ndazate kanaka yego kujya tuvugana bisanzwe biro nahise mubwira ati rero we uri umustari uzahita umwigisha kuririmba niko yahise mubwira arambwira ngo niba ubikunda nzabikwigisha naho ngaho kuko nari n'umuririmbyi mubwira ngiye kurepeta turaza gusubira mvuye kurepeta cyangwa se hari utwo ndi gukora mu rugo kandi tuvugana bisanzwe biri aho ngaho nta kindi cyo kuvuga ngo urukundo yego ibyo byamaze nk'igihe kingana iki muri abacamo muri terime y'abisi ntabwo ari igihe kinini nyine hacye nk'iminsi donc ibyo byose bigana byo kuri telefoni byamaze nk'iminsi ibiri niba atari itatu uhita umusaba ko mukundana yego oya dani mbese ukurikije urugendo rwacu n'uburyo nabisobanuye urumva ibintu byacu ari twe twari twiyoboye urumva nyine nyuma y'igihe gitoya nk'iminsi nk'itatu rwose kuko ushobora kutahita ubyumva n'abadukurikiye bakumva ntibari kubyumva ariko twe twizera Imana n'abadukurikiye benshi bizera Imana mu mugambi w'Imana rero habamo details z'ibintu byinshi muri uwo mugambi hari mu kurambagiza hari umuntu bishobora kugora bikavuna kamara amezi atatu bataranahura neza cyangwa se baranahuye byaranze akamara umwaka bigapfa bikongera bikazuka hari n'uwo mwahura umunsi umwe gusa nk'icyo gihe twahuriye kuri Dove byaranashobokaga ko iyo tugira amasaha menshi nari kwisanga wenda nawe mubwiye icyifuzo cyanjye kuko giherekejwe n'umwuka wera n'imbaraga z'Imana kikagira umusaruro ariko bidasabye ngo uyu muntu ngo bimeze gute ngo tumarane igihe ngo twigane oya ibintu by'Imana nta protocole zibamo yego je suis d'accord ariko nyine ndibaza okay nyuma y'iminsi itatu baza gupanze tubwire ukuntu wowe mubwiye na kuri mu kwa mbere harahise konseri yabaye ku cyumweru kwa mbere ntangiye kwandika ariko icyo kiganiro cyo kwa mbere n'ubundi cyabaye kirekire byagejeje nka saa kumi n'ebyiri twumva nyine twamenyanye ariko hagacamo na koro nkeya ndacyari mu kazi nahise ntinyuka noneho nimugoroba birakomeza buracya ku wa kabiri nza kugira ibyago bof arapfa apfa ku wa kabiri apfuye njya muri iyo procedure yo kwita kuri uwo mubyeyi usigaye ndetse no kumusanga mu rugo noneho ndibuka ko nagiyeyo nko ku wa kabiri nirirwayo kandi ubwo urumva umuntu twaraye tumenyanye ku wa mbere ariko ubwo aho ndi haba ndi wenyine byanjye byo kuvuga ngo natabaye nyine hari akuntu twicaraga ahantu nyine turi muri icyo kiriyo noneho
nkibeta hano nkahereza gufoto nchatinga nyine kurumva ntago nari ko urumva niya mpamagara ku muntu ushaka byari kongora kumbwira ngo rero ndi bize kuvuga ngo ndi umuntu ubwira ngo uri bize no kuba umufite wumva uri free ariko umuntu ushaka ariko nuvuga ati rero nibi ntibiri bupfe kanibete gato rero kwa kabiri turavuganye ubwo urumva makuru yayamenye urira kwa kabiri nijoro nka saa mu ijoro nka saa tatu n'atari saa yine z'ijoro ndamuhamagara ndamuha ati se kaje ariko tuzashyingura ntibazi ukadutabara numva nyine arasa nk'aho abyumvishe abatenda bazamama asaba uruhusa arangije araza nka saa munani rwose araza aradutabara ariko kuri we nyuma nubwo wenda bari kubimubaza nyuma yaje kumbwira ko nyine yumvaga atabaye nyine bisanzwe nk'umuntu nyine bahuye w'umubesti nta kindi kintu nyine nyuma yatekerezaga yaje gutabara nk'uko wavuga ati umuvandimwe nyine aranyitabaje twamenyanye yego rero turi kuva gutabara nshaka ukuntu ngenda mutinzamo ngo abandi bashire aho twashyinguye barangije rero batashye kubera ko kuva aho hantu kugira ngo ugere kuri moto cyangwa se imodoka harimo urugendo rw'amaguru rurerure ni hariya Nyamirambo barahazi ubona ko kuva ku Irimbi uza harimo akagendo n'amaguru rero twitinzaho kubera ko abamaze gushyingura benshi ubona ko bahita birukanka cyangwa se bahita bihuta naho twebwe rero dusa nk'aho twisigaza amagake natazi ibyo ngambiriye ibyo nibwo namubwiye ati rero urabizi ibintu twiriwemo saa munani zirinze zigera hafi saa cyenda ntarafata ranshi ati tugende dusangire ariko numva ntari kubyumva singiye ko nari nariye naho mpita mvuga ati base unsove gatoya nimara kurya wowe nturye nk'umuntu twagendanye nimara kurya ubundi wikomereze nta kibazo tugeze aho rero dusangira ubu nshyiramo icyifuzo imana yari yantumye nyine wese wibubwira urumva kuva ku wa mbere nge oredi tageti nari nayigize ariko atabizi we byageze no ku wa gatatu nta gahunda afite yabyo atanabitekereza ariko ngiye kuva ku munsi wa mbere yari yo tageti gake tuvugana byibura uyu muntu abanza amenye yego ubwo nacishagamo nkanamwibwira nyine mo gakeya ariko icyo kiganiro cyo kuri oranje nibwo noneho nivuze neza ngewe ndi gutya na gutya na gutya bakimara kubikubwira mutatekerezaga uvuye gutabara mu besto wawe ahita shyiramo sasa gahunda z'inkundo wabyakiriye gute ako kanya hari ukuntu rero nimba ivuga wenda ntibafate nabi ariko hari ukuntu yumvishe ngo umuntu w'umusitari hari ukuntu abantu baba baza bavuga ngo nta rukundo bagira kubera bahura n'abantu benshi ntabwo bakwizera ibyabo ndamubwira ngo hoya wese umuhakanira ndamubwira hoya arambwira ngo basi weho ngerageza ntubona ibyo ushaka ntabikora cyangwa ntabyujuje uzabireke ati ndavuga uke kugerageza nta kibazo nzagerageza wa mugani n'ibyanga rero mu kugerageza ahubwo nta nubwo nigeze mvuga ngo ndafata umwanya ngo ngerageze ngo nite ku gake na gake mbese ngerageza yarangiriye aho ntabwo mwigeze kongera kwitora ngo mwongere bavuga reka tubisubiremo nta revaluation ariko impamvu ni uko wenda yagiye ahuza n'utuntu twinshi nkunda wenda n'uwo mwanya simufate wo kuvuga ngo ndamugerageza kuko njye nakundaga umuntu uri poza utajya mu tuntu twinshi usanga ari aha usanga ari ahubwo utuntu twinshi asanga ari mu kaduruvayi witonda ikindi usenga
kandi pe wenda ntago navuga ngo mfite igipimo gipima gakiza wenda ngaruhe ijana ku ijana ariko uko biri wow mbese wahise ubona ibyo wari wa ibyo wifuzaga byose wese uri mu wow Yes, njye nyine nta mpamvu. Niba ntarafashe time yo kujarajara ngo ndakataha mu bantu benshi, nyine niba ari ibyanjye ni ibyanjye. Niba atari ibyanjye, kuko njye nagenderaga ku kintu cyo ngo umugambi w'Imana ntuyoba. Mwahura mu isaha imwe mugahuza, mwamara umwaka mutarahuza mukazahuza. Icyambere no kubaha time y'Imana. Eske ibyo bintu biri muri time y'Imana? Biri mu mugambi w'Imana. Rero hari ibimenyetso byinshi bikwereka ko ibyo bintu biri mu mugambi w'Imana. Hari uwaza agahita avuga ati eske kuki yahise abyemera, kuki se wahise ubimubaza, Imana se muzi uko yabyifuza? Niho wakibaza. Rero ubwo mu gihe cyose ni icy'Imana. None Imana ikimanajinga uko ibishaka. Hari ibyo yihutisha, hari ibyitinza, finally bikaba perfect. Icyambere rero ni ukumenya ngo ndi mu mugambi w'Imana. Ko bije kare ndi mu mugambi w'Imana. Ko binkereje, ko bingoye, ubundi byo biri mu mugambi w'Imana. Hari bizaza nyuma yo kweza amezi abiri, nako n'ubundi bifeyiringe kuko Imana itabishimye. Hari byo nka gutyo nanjye byagenze gutyo, iyo bitari iby'Imana n'ubundi twari guhura mu munsi umwe ibiri itatu, ariko after wenda iyo ngerageza, nkageragezwa. Ubwo rero navuga ko umuntu wese udukurikiye igihe cy'Imana cyangwa se umugambi w'Imana nibyo bintu uba ugomba kugenderaho kuruta andi marangamutima cyangwa se izindi protokole ngo niba ngo nta musohoko nyahanga ubwo ntibivamo ngo niba ngo nashyizemo ibiki oya ntabwo ibintu by'Imana bisaba ibirungo byinshi bya mwana w'umuntu yego nuko nyine iby'Imana biba bimeze nta protokole nyinshi kuko iyo bizanyemo ibintu byinshi nyine Imana nayo ibona ko wenda ushaka kwirwanirira ariko iyo ukoze uko wowe wumva n'intekerezo zawe Imana nyine yaratubwiye tujye tugira ubwenge ishyire mu bwenge rero ubwenge nakoresheje nubwo kandi urabona ko byabyaye umusaruro kabisa byabyaye umusaruro wa mugani muri urugero umuntu ashaka gufatira aho koko ku mugambi w'Imana ku muntu cyangwa ku kintu runaka hanze kuri wowe ku buzima bwawe uko byagenda kose kigomba kuba kuko nyine ntabwo ari kenshi umuntu ahura n'undi nyuma y'iminsi itatu agahita amuproposa n'undi agahita atabyumva neza mu minota mike nawe bikaba byamujemo ntabwo ari kenshi mwebwe ntabwo byigeze bigera aho ngaho cyane cyane ku mukobwa ntabwo ugeze ugira amakobwa uvuga uvuga uti umuti pera nyuma nyine mumaze gukundana yego mwarasengaga ni no umugambi w'Imana ako noneho nk'umuntu ntabwo ugeze unatekereza uvuga uti wisumbira urukundo nyuma y'iminsi ingahe ubu nta kindi kintu kimuntu ntabwo wabura kubitekereza nubwo wa ntabwo bubura agahita sunda ibintu nene cyangwa niyemeje ubundi ubundi se nzabikomeza ariko hamwe nyine no gusenga hari ukuntu bigenda biza bavuga ati Mana iki kintu ntangire cyangwa se urugendo niyemeje uzamfashe kuko ngenewe narasabye Imana ko sintigire njarajara mu bintu byo gukundana cyane kindi izamu umuntu tuzahuza kuko njye ntabwo njya ngira kuvuga ngo niba nkundana n'uyu ngo nkundane n'uyu ngo nibike nk'abantu nka batanu ntabwo nabishobora ngo wagarire yose ntabwo nabishobora rero mbisaba Imana izamfashe izamu umuntu kuko itazanesha umutwe kandi azaza ari we nyawe tuzaza ngo umukunde nihashira igihe runaka ntakagenda wari wamaze kubijyamo rero kubera icyo usabye Imana kubera ituzi iz'imitima yacu irabiduha yego rero ubwoba bwaraje ariko ngereka Imana nyine mbyerekeza kuri Nyagasani kandi yabigenje neza amen ubwo rwari urugendo rwanyu rw'ukuntu mwamenyanye n'uko mwaje kuza kugera gukundana kumenyana ni kimwe no gukundana ni ikindi mu rukundo rwanyu mwa Dani wa TV proposal ntabwo na TV waramuproposje gusa yego yanditswe ngo uzapfukamira Imana yonyine
ariko nababikora ntabwo wenda nabaciraho iteka biterwa n'ubushake bw'umuntu ababikora niko babyumva kandi nta n'icyaha kirimo nuko nari ndi kucoka ngo buri wese akora ubushake uko abishaka umunsi bakwambitse impeta urawibuka ndabibuka ariko amategeko ashobora kungora uwo munsi wumvise ibyishimo bimeze gute muri wowe ni ibyishimo n'ubwoba bwinshi kuko ntabyo nari nzi warambwiye ngo tugiye kwifotoza nuko yakubwiye ati tujya kwifotoza kandi arabizi ko nkunda kwifotoza numva nyine ni ukwifotoza aza no kumfata gahunda nzi ngo ni ukwifotoza turinda tugera n'aho tujya ukiri mu mandazi y'amafoto banansiga hanze basa nk'abinjira mu nzu noneho arambaza ngo abantu twari turi kumwe nari kuntata abantu twari turi kumwe bagiye ndavuga ati bari gushaka ahantu heza twifotoreza haciyemo akanya gato avuga ati reka njye kureba noneho babonye ko hameze abaragiye kumbe bagiye kwitegura neza ndaho ndi hanze barangije bantumaho umwana ngo kindi umubwire iyi njije nyinjira narikanze ku buryo bugaragara n'ikiriya kirandenga nsanga nyine bateguye ibintu bitabaho kubera ntanabitekerezaga byasinze byabaye bishya ubwoba buranyica ibyishimo byose birivanga kubera iki washatse kumuproposa mbere kandi nyine muri ubwo buryo yari yarakubwiye yuko akunda proposal oya Justin uko nashakaga urwibutso rw'urwo rugendo rwose kandi numvaga ari n'ikintu nk'uko ushobora gusohokana umuntu ukamugurira ikintu runaka cyo kunywa cyo kurya numvaga ari bimwe mu bintu n'ubundi nakora igihe tumaranye bikamwereka ko ewa muntu ari serious abirimo ntabwo ari ibyo kuri telefone si ibyo gusohokana gusa uyu muntu nyine afiteho vision ndende yego kabone ko twari twatangiye kuvugana no gupanga bigeze kuri by'ubukwe rero ndavuga nti iki gikorwa nacyo ngomba kugikora biba urwibutso mu buzima bwacu urumva ko byanamuryoheye cyane yari afite ubwoba n'ibiki byose ariko nyine ni ikintu nibaza ko nawe utakwibagirwa abakobwa bose bambitse impeta ya fiyanse akenshi usanga ari cyo gihe umuntu adakunda kwibagirwa ubwo muvuye muri fiyansaye rero mumaze kugira ahubwo mbere ntaragera ku bukwe ntabwo abantu inshuti zanyu n'imiryango n'ibiki babashije kwinjira muri horasiyo yanyu kubera ko urumva byari bibaye abantu bana bavuze bati ni ibiki murimo ko mwirukanze ko mugize gute na gute ntabwo ibyo mwahuye nabyo mwebwe ni ukuvuga ngo icyari gihari ni management yanjye ya madamu n'iya famiye iyo management yari iri hamwe ku buryo n'uwabaga yakubwira ngo dushyire ubukwe iki gihe ari umubyeyi wabonaga fagiti zumvikana kuvuga ati kuko nta byabaye wenda kuvuga ku buryo nageze ahantu mvuga nti kubana nawe ndumva bitanashoboka oya twari in touch cyane famiye zibyemera ibindi rero ni za porotokole zo kuvuga ngo dushyize kuri iyi tariki dushyize muri uku kwezi byaba ari byiza nka famiye byatunezeza ibyo rero nta batabigira keretse badategura rero iyo babiteguye biba bisaba ibyo bintu byose gusa nk'umwana w'umuntu cyangwa se nk'umuntu uvuga ngo nifuzaga ko twimariya wenda muri uku kwezi iyo bavuze ngo wenda ni ugukurikiye hari ukuntu wumva udahise ubyakira ariko nk'umubyeyi iyo hamaze nk'iminsi ibiri uhita ubona ahubwo ko ibintu yakwifurizaga ari byo byiza cyane ubwo rero navuga ko ku cyo wari umbajije ni uko byagiye bigenda ariko twabaga turi muri ritimu imwe na famiye zacu nta bantu bigeze babarwanya ngo murihuse cyangwa bigenze gutera
Je suis venu à la maison. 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 Je none tubanye 2021 mu kwa cyenda urumva twabibaganirije kera pe keretse ndu utarubizi nakabatari babizi bahanze nibo benshi bagiye kubona babona save the date tubona mu papa beta ibiki imana ishimwe ko urukundo rwanjye rwabashije gushyigikirwa nawe tuzanye ndetse n'ababyeyi ku munsi w'ubukwe Je suis venu à la maison. Byagenze neza dukorera muri uwo mwuka twifuzaga rero byagenze neza ari icyo gisa nka konseri turagikora ndaririmba turaririmba donc ariko izo ndirimbo zose zari zo gusingiza Imana kuko yari banye natwe nicyo gikomeye kuko hari ubwo ibindi nyine hari igihe usanga bisa ugasanga Timba, Nivari, Kokagaragara, Wenda, Doakambaye, Ikote, Ugasanga, Singenje, Yambaye, Ugasanga, even to be sang, Gavis, Ariki Chegitambo, Chari, Chari, Nikeny, Chari, Chihari, Kukuna, Wonder, Mori, what a Vigenja, good. No way away, because the Gakora concert, Riko, Uriana, because Zemo, Nunva, Uriana, Mishaniman, Kovichino, Nunva, Yen, Chihari, a Korinji. Ubundi mu kigiki iyo ndirimbo nawe igushimisha
twiririmbe ho gatoya mbere ko dukomeza nta kibazo kugira ngo umuntu wese uyiklika waka kanya uwo munsi kuguhita tugendana nta kibazo ndumuta ngabuhamya kwimaniki raneza ndumuta ngabuhamya kwimaniki raneza ya nako kameze kitwiri giza eh urabimubwiye cyane amubwira buri munsi arabimubwiye hatse n'igihe byita namwe yati ndatera nta muhanuzi wabo akagira ngo ndamubwire okay urabyumvise ko twongeye murakoze murakoze wow wa umutanga muhamye muze kuza kujya kwa Dani mutabazi official y'indirimbo muze kuza kuyikurikira n'izindi ndirimbo zawe nyinshi zitandukanye ziri nuko nyine iyo ngiyo niyo waririmbye live mu bukwe ariko navuga ko ni n'indirimbo nubwo atari yarayumvisheho ariko ni indirimbo nawe yisanzemo kandi nanashakaga ko yisangamo kuko twese twari tubonye imirimo y'Imana kandi ni indirimbo ya buri muntu wese ubonye ukuboko kw'Imana ubonye kugira neza kw'Imana wagize intambwe atera kubera Imana wagize warwaye agakira kubera Imana noneho niho hava ijambo rivuga ngo ndi umutanga buhamye yego rero buri muntu wese bitewe n'aho Imana yamurengeje yamurindiye yabanye nawe ku mashuri muri famiye ni umwanya mwiza wo kwenjoyinga iyi ndirimbo yitwa umutanga buhamya ushima Imana n'ubundi kubwo kwibuka imirimo ndetse naho Imana yagukuye. Bari bayiririmbye niyo wahise uvuga uti aha ngaha niwe wabyinnye? Eh, nibyo gufatira uvuga uti ntabwo nabyinnye nyuma wese nibyo byafashe. Narabyinnye pe n'abazayibona kuba niko ndeshye ntako nari nagize. Nako itari. Okay. None se Dani, mwatubwiye ngo ngagatimba ngo bikindi biki ariko ndi kwibaza uri kukabona nyine ku rishere wawe. Yes. Umuntu mu kanzu y'umweru. Nyine wabona ameza ntabwo tugira kwisubira ngo. Donc nabona nyine yahindutse cyane cyane kazi. Kumbona bravo cyane mana kazi. Kumbona bahita babashye cyane ukabona. Nikumva cyane ukuntu uwo ngo wamukunze cyane birushijeho ubona berewe nubwo yaba yayambaye hari undi wenda wayambaye kuko n'ubundi biri ku isoko ariko ubona rwose ari sawa ubona ari byiza cyane yego yaraberewe cyane imikanzu nakunze by the way nari maze ngo biba ari surprise ariko narayikunze nyine urumva byari gushoboka ko yari kuza ngo mu mutima ariko yaraje kabisa ntamati wangu ukimubona yego wowe ubwira ngo iki ntago ko ka nyine numvaga nifitemo ibyishimo ariko ntanga guhita mbimubwira ko kanya kubera muha muri kwifotoza muha muri utwumwongorera nutuje wenda vuba ariko ndabimubwiye ndumva ntayo narabimubwiye bari bambaye ikanzu nziza rwose Nyuma y'ubukwe mu minsi ya kubaho nyine nk'abagere n'ubwo muracyari abaye n'ubwo muracyari tubagere kandi si byo cyane kugira ngo amezi angahe
atatu aruzura ku itariki enye ubona iki cyumweru kuwa gatandatu hari ibitonda ngo uhinduye ubuzima uvuye ku babyeyi cyangwa se ndarimo n'ababibana rero hari utuntu tumwe na tumwe twagiye tuntonda kubera nari menyereye kwibera mu rugo nkaba wenda nabyuka nkakora wenda ibyo nateguye gukora ibyo napanze nshya ariko bitandukanye n'aha ugomba kubyuka ukabanza ukareba buri kantu kose uko kari ku murongo ese wonabwiye gukora iki yagikoze bigende neza buri kantu kose mbese ugateraho amaso kugira amaso menshi areba ahantu hose ukamenya kuvuga ngo hari abashyitsi bari buze kudusura kandi nk'aho ari njye mukuru wenda mu gihe adahari n'injye mukuru baza basanga uburyo ndi bubakire ndabaganiriza ndetse mbese utuntu nk'utwo tugenda dutonda kubera mu rugo barazaga mu makabakira wenda njye nkaza nje kubasuhuza biri aho ngaho bitandukanye n'ubu ngubu rero turashaka nyir'urugo wenda uba adahari cyangwa se yaba ahari urumva ni amahirwe niwe mukuru akaba mukuru akagufasha yewe utuntu nk'utwo turavuna ariko nyine ugenda utumenyera gake gake ndanewe n'iki cyagutonze kwanza iki kintu haracyari kare biracyabatonda biracyaza n'utwo amaze kubona icyantonze wenda cyarangiye ariko ni ibintu byo kuba nagiye nk'ahantu ngiye nk'ahantu urumva ni nibereye mu nzu yanjye yonyine nibana njya aho nshaka igihe nshakiye nkatagiye nta nshakiye ariko ubu ngubu nyine ni ku murongo nyine ni n'ibintu niyumvamo atari ukuvuga ngo hari uwo unyibukije nkamenya ngo niba asanga aho zigeze nsoje ibintu byanjye aho kugira ngo ngire mayinde yo kuvuga ngo ndajya gukiretinga ibindi bishya kandi wenda amasaha nari napanze yo gutaha ageze urumva haba hariho ikintu cyo kumva ko hari indi nshingano ufite abantu wasize umunsi wose wenda mutari kumwe hari aho yagiye nawe hari aho wagiye ese ni umwanya wo noneho kongeraho amasaha nijoro muze nta n'umwanya wo kuganira muri bubone kuko urumva muri mu bantu babana nka gutyo abagomba kuboneka igikorwa cyangwa se umwanya uhagije kuganira ku rugo rwanyu niriwe aha nanjye niriwe aha ariko ni ibiki twagenderaho ni ibiki twakora ngo dutere imbere ibyo bintu byose rero hari igihe na idea y'iterambere nayitekerezaga ndi kugenda nta biganiro biri bunsabe nta saro ndi bwicaremo ndi kumwe n'undi muntu ngo tugire ibyo tunoza ku buryo n'izo ide nazitekereza ndi ahantu nyine nagiye mu bikorwa runaka ariko icyo gitekerezo nagize ndi ahantu ahubwo ngomba kukizana igihe runaka nawe icyo afite tukabihuza ibyo bitekerezo bikabyara igikorwa runaka cy'iterambere ariko ubwo icyo navugaga nyirizina cyantonze ni ukwiretura harya saha zageze ngiye gutaha byigeze kumbaho noneho direction y'aho nari ntuye ngiye gutaha numva nijemo mpita nibuka ko imiturire yahindutse ngiye gutega ndava aha noneho icyerekezo iyo umuntu agiye gutega aba fokasinga ndava aha ngera numva direction aho nari ntuye nkiri umusore byabaye nka kabiri ariko ubu byararangiye ariko bibaho byambayeho ariko ubu byararangiye ubu ngubu wamenyereye icyerekezo kimwe cyo gutaha
kabira ko mushake gutaha handi ushake kwisubirira ushake gutaha iwanyu ahubwo nka nahakumbura yo nakumbura kero umuntu akandi gatoya twararanaga ariko se kwanza nkaho dufatanye gutya rero naragakumbuye bikomeye yo n'ubu mbarigiye mpita numva kaje kumva bakabwira ngo kingwizire kandi kariga ntibyakunda ayiwe ndikumva mbabaje ariko karagusuye nta kibazo karaje ariko nawe sindi mbona numva kahahora kaza buri gihe mukabumwe igihe kinini buse karakanda ariko ndije amashuri kaza birumvikana ko hari ibintu byinshi cyane bigenda bitonda umuntu ahubwo we ntabwo ibintu byo guteka byagutonze ngo ndateka iki mu gitondo saa sita na nijoro aho amahirwe nagize niko mpita mubaza kandi umunsi duteka iki nimba byari kumvuna ari ngira umunaniro ati ejo twari iki umunsi turarya iki ariko tuhasanga naramanitse urere hari abantu bayikora ariko amahirwe ni uko mubaza dukora iki bikanyorohera ndani nuhe murimo wo mu rugo uzi gukora ku buryo umufasha sindabikora cyane ariko mba numva nifitemo ko nshobora kumusubiza no guteka ariko ntabwo urabitangira kubikora sinabikozeho rimwe na nabikozeho rimwe ngo ni byinshi ni nka kamwe ariko bitewe n'ukuntu mbizi numva bizaba kenshi kuko nanone kuko ngiye kuvuga utundi tuntu ukuntu mbizi kandi ntabwo ari blague ukuntu mbizi nyine ko nabaye mu buzima nyine butuma nyine mbasha kubikora rero nta kibazo cyabyo ndetse mba numva ari byiza kuba wakuzanya n'umuntu ukageraho ugenda ukamutekera akantu akunda wenda agashiduka kanahiye yes rero nicyo kintu kubera nyine tutaramara igihe navuga ko bitaraba byinshi ngo mbikore ari byinshi ariko ako kantu rwose mba numva ari sawa cyane kuko nanone sinavuga ngo gufura ibyo byo wapi numva ari bikeya par rapport y'ibyo ngibyo icyo kintu nyine mba numva ari cyo nkora nyine kubera ko nakuze ndi mukuru mu rugo umuntu mukuru nubwo yaba ari umusore cyangwa se ari umugabo iwabo akenshi ibyo bintu abakunda kuba bizi kuko abari inyuma yanjye urumva ninjye wabateguriraga abo bana n'utundi turimo tw'abakobwa hari utwo nagiye menya kubera kuba mukuru rero ibyo bintu ni ibintu mba numva nyine nkora binyoroheye rero wumva wifuza hari impamvu ujya kumara kino kibazo hari abagore badakunda ko abagabo babo bashobora kubafasha nko mu gikoni adashobora kumufasha imirimo yo mu rugo nyine avuga ati oya mugabo wanjye we umunyacyubahiro ugomba kwicara hariya nkamuseriva nkamuhereza byo uba wumva wifuza ko yagufasha imirimo yo mu rugo cyane ngiye kuko no mu rugo wenda papa ntabwo yakunze kubikora kenshi ariko najyaga mbona abikora akavuga ngo uyu munsi ndabatekera nkabona ni ibintu byiza kandi tukanarya ibintu biryoshye kubera ko umunishimye yuko ari papa wabikoze ukabona utuntu twose duteguye ari neza ndavuga ati si ngiye nanjye siko njya mbigenza ariko nzajya mbikora nkakora kwa papa nkabona ni ibintu byiza uretse wenda ko yagiye agira inshingano nyinshi umwanya we akaba muke mu rugo ariko yarabikoraga rero nanjye mba numva ari byiza niba ndi kumesa wenda nk'uko atabikunda cyangwa se atabishoboye aba ari guteka nkabona ni ibintu byiza si ukuvuga ngo icyubahiro cye kiba cyatakaye ahubwo mba navuga ngo ni ugushyira hamwe mwafatanyije kuko umuntu ukunda niba umukunda koko ntabwo wakwemera ko ajya kuvunika wicaye ngo uri umugabo ngo uri umunyacyubahiro uri kureba televiziyo afite imirimo nk'ijana hariya ari gukora kandi ngo uramukunda aze yanegeka yavunitse atabasha no kugenda aho ngaho batubeshya
C'est bien là. On va te dire. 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 Icyo gikorwa tunaretse imvune ni igikorwa mba numva kiri romantiki romantiki utanakora ngo yarananirwa ngara kuko nubundi ntiyabura kubikora cyangwa se ngo ntibyanamunanira kubikora ariko abadukurikiye umve ko ni ikintu nyine ukora wumva kiri romantiki kiryoshye hari ukuntu abantu babyitiranya ukumva ngo umugabo ngo niba ngagufashije nk'uko guteka cyangwa se ngo ninganza mu rugo niko njya numva babivuga ariko ntabwo ari ibyo ni ibintu bitiranya ntabwo ari ibyo umugabo ni umunyacyubahiro koko ariko niba yakoze iyo mirimo ntabwo bivuze ngo cya cyubahiro cye wakimwatse nta hantu bihuriye kandi nanone iyo ari umuntu ufite uwo mutima koko nta nubwo ari ikintu wamubwiriza ngo ngwino mfashe ngo uri kubona ngiye ntari kuvunika ni ibintu biba bimurimo nawe akora yibwirije rero mwumva ko umuntu ushobora gukora ikintu nk'icyo yibwirije uramutse uje ukavuga ngo nkuringanze sinzi ko yabyumva ntabwo yabyumva nta nubwo yabihaga n'abo bandi nyine bafite indi myumvire iki kintu ni sawa kubera yuko mu ngo nyinshi nyine bivamo ugasanga umugabo wa mugani niwe yaba afite n'umutima wo kugufasha arabyanga kugira ngo abaturanyi abakiye abandi bantu bashyitsi bataza kuvuga yuko ari inganzwa ko bamuroze umugore yaramuroze umugore yamukize gutya na gutya iyi ngorano ibintu byinshi ariko nibaza yuko ari inzitwazo z'amafuti zitashiso sinzi nimba iryo jambo wenda ari rapopi ariko nyine ntabwo ari ibyo ni inzitwazo ziri aho aha ngiye ku tubazo tw'amatsiko turimo turaganisha kino kiganiro cyacu ku musozo utubazo tw'amatsiko nshaka kubabaza ninde uri romantike cyane ninde kibajijwe biterwa kuko hari aho umwe aba romantike undi wenda ugasanga siho ari romantike urugero ngewe nkunda kumubwira utugambo twinshi twiza ugasanga umubwira utuntu twinshi ariko we akaba agira ibikorwa byinshi ugasanga rero wenda mu bikorwa ngewe nshobora gusigaraho we akaba ariho wenda azamukira we ubwo danatanga amakado cyane duki tuntu twa hato na hato tuba aho njye hari ukuntu nkuba aba yagiye kubera se utuntu nkunda kurya njya kubona nkabona arakazanye nabimubwiye ntamutumye nkabona agashyize aho cyangwa se wenda nkajya kubona ngo nafashe nk'uburoso nshyiriyeho korogate ni ibintu biri aho nyine udukorwa twa hato na hato tunawe utuntu utatekerezaga utamusabye utagize gute ariko kandi turi buze kuza kugukora ku mutima hanyuma nawe akaba akize ku tugambo turyoshye gusa amagambo meza ni ayahe dukopeze kugira ngo turebe ko hari umuntu wundi wakwiga hari nkunda kumubwira hari nk'ukuntu wenda ashobora kwambara nk'urukweto wenda urasa neza cyangwa se umbuye neza cyangwa se nkamubwira ati ndi kubona uyu munsi noneho sinajye kuvuga rya jambo mu materi yo hanze ariko reka dukoreshe inziza yambwira ati ndabona wabaye mwiza cyangwa se ndagukunda cyane harimo abantu bumva barasubira mu masezerano yabo bari gufasha muri aka kanya umuntu akaba bitavuga ati
kwa kubwira umugabo wanjye ko yambaye neza kandi wenda yasohotse mu rugo nukurenda yambaye neza none hari buze kuza kubibwirwa n'abandi buhanzi kandi wowe mwari muri kumwe ntubimubwire cyangwa ati ndabona noneho bakogoshe umuntu wakogoshe akogoshe neza cyahora bigenza ari mbese si ngira utuntu twinshi hari n'utwo mubwira none ukuntu namwitegereza none naramubonye ari ukwitegereza ntabwo ujya umurambirwa sinzi haje ukuntu mbonumva nshaka kwicara nkagurya ariko hashira akanya nkashiduka ntacyo sinzi ukuntu bigenda nta nubwo mbajijwe rwose hari n'abantu ahubwo bambwiye ntuza mu mafoto ya sivile barangije bakajya bambwira ngo ariko ngurungungu ufite urukundo rwinshi ngo no mu maso ruragaragara kubera nabaga ndi kumureba cyane none se uri kureba iki hari igihe mba numva nshaka kumureba nkumva ndashaka kureba mbese buri kantu kose kamuriho ubuhora ubona ari mushyashya mu maso hari igihe mbona yabaye mushya pe ngatiwe abaye mushya Daniel usigurira agacupa cyane kabisa kakandi kabarokore kabarokore tuzagasangira n'indufuha agasa tunganya mwese murafuha ariko sinzi yenda uburyo nabivuga kubera ukuntu nyine tuziranye sinzi niba nabyita gufuha kuko mba numva nyine mufite icyizere gihagije kandi nawe bitewe n'uburyo donke twibwiranye nta muntu nagiye yagiye ntabwo gusa wenda ahantu nk'ako kantu gashobora kugaragara urumva wa muntu ushaka guhora andeba cyangwa se nanjye nshaka guhora muri yo nishimiye urumva hagize nk'umuntu uza tukaba twegeranye akanyikoraho utuntu turi romantike urumva uwo muntu se kureba gutya uyu muntu ari mu biki ko ari kumvangira kandi urumva nanjye ako kantu kagaragaye niho numva wenda ayo marangamutima ashobora kugaragarira twakita wenda gufuha kuko gufuha nanone hari igihe biba byinshi ugasanga umuntu bijemo ikintu cyo kumva ngo simwizeye se niba yagiye umuntu ufuha akenshi ni wa muntu ushobora kuba wibereye mu kazi akaguhamagara uri kumwe nande uri gukora iki ninde muri kuvugana rero nanone sinavuga ngo turafuhirana ahubwo turizerana mutekereza yuko ari iki kintu cyangwa se ari ibihe bintu nk'ibanga cyangwa nk'impamba ngo ntabwo ari ibanga nk'impamba ikomeye mutekereza yuko izabafasha kugira ngo muzagere ku myaka ijana impamba ya mbere iruta n'izindi yagufasha uri kumwe n'umuntu wawe muri nka couple yagufasha uri no mu bindi ni impamba yo gusenga ugasenga kongera ugasenga donke gusenga bikaza hejuru cyane kuko nabibonyemo umuti uvura ibintu abiyi miryango wenda ishinzwe ibi bintu mibanire n'iki byananiye just gusenga amasengesho imana ikaza igaprovidinga rwa rukundo rugakura ubwumvikane kuko kwa gusenga nibyo bikuramo za mbaraga z'imyuka mibi kuko hari imbaraga ziza mu mafamiye ugasanga intonganya ugasanga umuntu nomari uramukunda ukaza kuki twatonganye ko mukunda kuki yambwiye akantu nkumva sinkakira neza ugasanga hari izindi mbaraga nyine zitifuza famiye ko itekana urumva ngo hakenewe amasengesho nta rushinge rukenewe nta binini bikenewe none urumva amasengesho agomba kuza imbere ntabwo mbivuga nkanjye gusa ahubwo ndi kubivuga kugira ngo buri muntu wese n'utabigiraga bigire nka principe cyangwa se pira zizamufasha yego nuko bimeze cya kibazo cya nyuma rero ngiye kubabaza buri wese mbere ni gute wasobanura dani ku muntu utamuzi dani icya mbere ni umugabo
umuvuga butumwa buri mu buryo bw'indirimbo ikindi avuka i Rwamagana afite ababyeyi bombi n'abavandimwe batatu atuye ku Ruyenzi asengera kuri ADEPR ku Mukenyi ku Gisozi ngo bo Dani Dani nk'umugabo wawe umugabo wanjye Dani nk'umugabo wawe wamusobanurira gute nk'umugabo wanjye ni umuntu ukunda gusenga ikindi agira ukuri agira ukuri niba akubwiye ngo iki kintu ntabwo ari cyiza arari kubwirira aho ngaho ntabwo uca ku ruhande ngo abanza akatakate iki kintu ntabwo ari cyiza cyangwa iki kintu nakoze ntabwo ari cyiza niri kubabaza urihangana kuko uwagikoze abikubwiriye aho ikindi nta nakuvuga ngo niba wenda mwarakaranije cyangwa se ari ukuntu mutavuganye neza ngo abibike igihe kinini oya muhita mubirangiriza aho ngaho katabishika ikindi aritonda hari ukuntu ajya yitondamo iyo turi hano mu rwego rwo kuntu yitonde nyine bitandukanye niyo ari mu rusengero kuko ushobora kumubona ku rusengero unamubona hano ku bintu biratandukanye ni ibyo ngibyo ikindi kandi agira urukundo rwinshi nyamara uri buze kunsengerera nshobora kuba ndi kukubahiriza ibintu wabana bataranakubwira oke Dani nk'umugabo wa Beri twamwumve wowe wasobanura gute Beri Dani nkomereje ku kera yaravuze batumva ngo ku rusengero ngo bitandukanye na hano mu rugo bagire ngo ni ubundi usazi wenda runaka ngo hano mba ntuje hariya nka saragurika ahubwo ni uko ubwo nabivugira nko kuri stage kuri stage iyo ndi kuririmba umbonye nyine ndi gutera story bisanzwe ukanambona ndi gukorana na public muzamura amaboko turirimbe dusimbuke wabasira umuntu niwe nabonaga turi kuganira nicyo kintu yashatse kuvuga donc iyo ndi kuririmba abanyamuziki cyangwa se abandi bantu bakunda kuvuga ngo vibe mba mfite ziba ziri hejuru cyane bitandukanye yes kuko bisaba bavugishe urumva n'uburi timide uraza wiririmbire wigendere kandi ba bantu barashaka ko muvugana noneho rero urumva icyo kintu kiba gitandukanye cyane na hano mu rugo cyangwa se n'ahandi hantu yego icyo cyo nanjye nkiyiziho rero mahoro Beri nka madamu ni umuntu nyine uri poze cyane ariko nanone ya donc wamwereka ko umuzanye mu kiganiro muhuje guhuza mvuga ni ko bakunda ushobora nko kumusembura ukamwereka ko hari ibiryawe donc si wa muntu wahita ukwataka wowe wimereye gutya ariko ni umufasha ukasa nk'aho umusemburamo gake muraserebura mwishime ariko icyo kintu utagikoze ushobora no kugira ngo arirata ntavuga se bimeze bite ariko mu busanzwe akaba ari umuntu utuje ucecetse ukuntu ariko mwagera mu kiganiro nyine ukabona ko nta kindi kibazo ubundi babyita ngo ni mutima w'urugo hari ukuntu nyine afite ikintu cya mutima w'urugo kiri hejuru cyane rero ikindi ntabwo muziho urabona hari ukuntu umuntu aba yabaye umukobwa ajarajara yaba n'umugore kuko ari wa mutima n'ubundi utahindutse agakomeza rero ni umuntu uri poze mu buryo
bwa discipline y'imibanire cyangwa se hari umuntu nyine aba uburi mu rugo rwe ariko kabonekera n'akavuye nta kavuye agira donc ni umuntu nshobora gusiga nkaba mbizi ko nyine urwo rugo rurimo amahoro rurimo discipline nta kajagari nta rusaku nta bintu biteye hejuru n'aba ari mu bandi sindi bwumve ijwi rya ryo riri hejuru yateye intuza ariko na nyine batari sabato kumurongo madame wawe nyine nyine ni we uyoboye ibintu by'ibiganiro ari hejuru aba wumva nta cyubahiro kirimo pe rero nyine ni umuntu mba mfite icyizere ko nta jambo ryatakara hasi riri bunsebye nyine mu byabintu icyo nshatse kuvuga ni muri ubwo buryo nta bintu by'inyandagazi mu biganiro donc biragoye ko ndetse byabaye nyine ubwo yaba ari satani bya bintunguye biragoye ko nakumva ngo hari umuntu wavuze ngo uriya mugore arasuzugura uriya mugore arirata uriya mugore ni mubi ububi wenda kwa kundi uvuga ati nageze mu rugo mbona ateye gutya na gutya hari utuntu twinshi wareberaho ariko biragoye ko nabyumva nakubarije hari utwo menye hari utwo menye murakoze cyane mwana ibaho umugisha ibibazo byanjye by'amatsiko ntabwo bijya birangira ubu nshobora gukomeza ugashiduka ikiganiro kitarangiye niba ufite utuzo twinshi cyane tw'amatsiko kuko nkunda couple cyane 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 nkunda couple ariko nziza nyine ziri hamwe zikundana zizi icyo zishaka couple nyine izi icyo ishaka ubona ko bafite umurongo barimo kandi muzima abo bitameze neza mumbabarire ntabwo mbanga ariko nta nubwo nyine imeze neza nyine wayigiraho ibintu byinshi itameze neza biragoye ko hari icyo wakwigiraho ni ukutubabarira rero ubwo niyo mpamvu ubu nabo bivuzemo gutya reka mbashimire cyane rero mbifurize ibihe byiza mbifurize amahoro y'imana imigisha imana itanga yose izayibahe rwose izabahe gusazana kandi munezerewe nk'uko munezerewe urukundo rwa Dani ukirubona Dani nawe akibona urukundo rwawe mbese byose byose Imana itanga izabibahe yego murakoze cyane Imana ibahe umugisha mwakoze kutugenderera n'abadukurikiye mwakoze cyane kudukurikira nasoza mbabwira ko Imana ishoboye byose Imana ariyo nkuru Yesu Kristo kumwizera ariho hari ubugingo mukorera Imana mufite umwete ubwami bw'Imana buratwegereye mube maso amen murakoze cyane Imana muze kujya kubuku mukanya ndi buze kuza gushyiraho umutangabuhamya umutangabuhamya kuri ino video mu byo mukomeza muyirebe ni indirimbo iri mu butumwa bwiza kandi buri wese kuko bumukoraho murakoze cyane rero Imana ibahe umugisha bye amen.